Amahoro y'Imana abane namwe kandi mukomeze kugwa neza. Imiti rero gakondo aho utuye wakwifashisha urwaye indwara imwe muri izi zikurikira: amibe, ifumbi, ibere, inzibyi, uburima, iseke, umutezi, imvune, mburugu, kutabirya byose, ibyo mu nda by'abana, ibihato, igishiga, kuvira ku nda, rubagimpande, amahumane y'inkuba, impiswi, inda ivamo, minigo, igihorihori, umusonga, umuhaha, igifu, guhuza umugore abandi bagabo, inda ya nyuma, umuti w'urukundo, inda yahirimye, umuti w'ise, asima, amahasha, umwana wavutse atanya, impengeri, amahumane, wabuze urubyaro, iya nyuma, kubyaza iya nyuma, kuzingura inda, imoko y'ibere, amashereka, ni byinshi cyane, kutanyara n'ibindi byose. Imoko y'ibere, amashereka, ibibyimba, umugore utanyara, umuti w'inzoka, imihango idakama, wabuze urubyaro, kwikundiriza mu kazi. Sasa rero nimba byose hari indwara n'imwe waba ufite muri izo ngizo wumva uyifite, nyura mu gikari wanyandikire, utere komenti wandike, ubundi nkurangire umuti rwose utiriwe ujya kure, aho utuye imiti irahari yagufasha, utiriwe rero ujya kwirirwa utanga amafaranga yawe, kandi kuzagira umumaro uzabyara n'abandi bose ugasanga uyapfushije ubusa mu bapfumu. Wowe mpamagara cyangwa tuvugane.